Ni bamwe mu bikorera bo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera bakomeje gutabaza inzego zigiye zitandukanye biturutse ku mande bakomeje gucibwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa y'umurenge wa Remera nk'uko basobanura iby'iki kibazo cyabo. Ikibazo cyabaye ahangaha jyewe umunsi wo kuwa kane nk'uko bisanzwe ni njye wari ahangaha uhagarariye abakozi abandi bari bahari nk'uko bisanzwe saa saba zigeze ndafunga ndataha abaseriveri barataha ba barumani barataha n'abandi bakozi bose dusiga hano umuzamu ubwo tumaze kugenda amakuru yakurikiyeho yandi nka saa moya za mu gitondo najya kuvana umuzamu arampamagaye ati ha hantu baje kubafunga ese bafungiye iki ko nasize abakozi batashye nasiga twafunze bigenze bite ati polisi iraje irahafunga ati baraje basanga umuntu wanywa gicupa ngaha ati agira batya baragize bate baramutwaye ariko jyewe ni nase mfunze ahangaha nta kibazo na kimwe kindi gihari ubwo ntise bakubwiye iki ati baravuze ngo ugende ku murenge bisobanura nageze ku murenge masanga executive musaba ko twavugana ati se uruwa hehe ndi umubosi wo kuri ho murandi ati kuri ho murandi rero ati nta bindi ati mugomba kwishyura amande y'ibihumbi 500 kwanze yabanje kuvuga miliyoni nise miliyoni kubera iki ati kubera agasuzuguro kanyu ati mwarengera amasaha ati mwarangiza mukica amabwiriza ya leta ni nyine nagira ngo gusobanura ibyo bintu ubwire uko byagenze jyewe ahantu nkorera hararangaye jyewe nabo bantu baje kwafunga binjira ntibakomanze jyewe niba mfunze gataha ntago ngomba kureba ibindi bisigaye inyuma icyo ndeba nuko nubahirije amasaha y'akabari nkafunga ngataha niba baje bagasanga akabari gafunze hari n'abantu baturutse ku ruhande bakaza bakanywera icupa ibyo ntibindeba icyangombwa nuko nafunze akabari ntise nkasanze yafunguye atoya ati genda mfite abandi bantu ndi kwakira ntise basi ngende numara kwakira abo bantu jyewe ngaruke ngo usobanure uko byagenze atoya atuze kwaka indi serivisi ati iyo serivisi ntayo ndibwire bite ntayo ndi buguhe turahurira kuki kuri bordero y'ibihumbi 500 uza kuba wishyuye ubwo nibwo nabwiye ntirewe kanigendere sindi butanga amafaranga adafite icyo icyaha kizwi nibura ngo nareke nanisobanure nuko byagenze bakomeza bagaragaza ko ntihatagira igikorwa n'inzego zigiye zitandukanye kugira ngo bashobore kuba barenganurwa biteguye kuba bagiye kureka gukora ubu bucuruzi bakoraga ni ihohoterwa ahubwo rigize rikabije ko nk'ubuyobozi nkeka bwakabaye aburiya butise aba bantu batanga amafaranga y'umutekano batanga amafaranga y'umusoro y'ukwezi bishyura ipatante bakatureberera nk'abantu mwanya wo kugira ngo bafate ibyemezo nk'ibi ngibi kudufungira kuva kuwa kane kugeza kuwa mbere ubu ibintu mu mafirigo biri gupfa ibintu byarangiritse urumva urabona hari riba ntidushobora gufunga ntidushobora kugira ikintu dukora na kimwe icyo mbona ahubwo ni ugukosora iki imikorere abayobozi bakajya bumva abaturage bagashaka igiteza imbere abaturage umwanya wo gushaka ibibasenya ko ndakeka ubuyobozi bwakabaye buberaho guteza imbere abaturage ibihumbi 500 babiguciye ni igishoro ndakeka ntabwo byaba ari byo ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twavuganye n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Remera ariwe Rugabirwa Dewo maze atubwira ko iki kibazo ngo agiye kuba yagikurikirana ntiyagira andi magambo menshi avuga halo ni mu gihe twahise dushaka kumenya iki inzego zigiye zitandukanye zaba zigiye gukora kuri iki kibazo kugira ngo ababikorera bareke gukorera mu gihombo nabyo ntibyadushobokera gusa amwe mu makuru twamenye niko uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Remera akomeje guhana yihanukiriye bamwe mu bikorera bakorera muri aka gace Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Remera Nyirakamana Alice ni umuturage utuye mu mudugudu wa Nyarutovu mu karere ka Karenge mu murenge wa Bukure ho mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda avuga ko we n'urubyaro rwe babayeho mu buzima bubi ndetse inzu babamo igenda isenyuka urusorongo nk'uko abivuga urabona ko ahantu hose inzu yashenjaguritse inzu yose yarashije n'ahantu ihagaze haguye n'imvura nyinshi yahitigwa neza neza tukabura kutujya urukuta rwarahirimye bona narurira narwo buriya rwaje agasigara karakumba ko hirya ndarama hakurya hariya naho urabona ko hitse
na kintu wakibona ari kintu waramura ngo uravugurura na biti na shyamba nibwo baravuga ngo tuvugurure kandi inzu yishwe ne n'umuswa muswa warayiriye urayimara urumva na kintu wavugurura mu gute nabwo twakura itera kandi dufite dinga monaka na kandi dufite inga bambahangaha abuziko nako nakubaka inzu nakirengera mfite namfashanye naki inzu yaraguye abandi bose barigendera bari batatu ariko twaba batatu uko mukuru wacu ni ufite abana batanu ngiye mfite babiri ngo umusaza wacu nta mwana afite ariko yarigendeye ubwo babamo gutyo bamama ari umuryango w'abantu icumi babaga muri ino nzu none rero urabona ko umwe yabonye binakomeye avamo arigendera n'abana be batanu hasigaramo uyu nguyu hasanze afite abana babiri na buri mukaga kandi nawe urabibona ko ni ibintu bigari sinabona ukuntu ahantu umuntu abigarurira kandi nta n'ubushobozi bagira bamwe mu babanaga nabo bose uko ari cumi muri iyi nzu bamwe bakomeje kugenda bigendera ngo batazagwirwa n'iyi nzu uyiwe n'urubyaro rwe ngo babuze aho bakwikinga ngo nabo bayivemo inzu ni ibyondo kandi ikoresheje ibiti byariwe n'imiswa imvura iguye byose biramanuka ngomba nyine bangaba bahise bigendera bitazabahimira n'abana babo mbona iguye ahubwo turahagarara n'ubwo turyama imvura iguye icyondo kivaho cyava urumva ntabwo wasinzira ugutegereza ko abanza igahita ko n'abana nyine ntabwo turara bagomba kurara hirya nkuko utegereza imvura igahita abo bana ndi kubareba mu cyifuzo cye asaba ko yafashwe n'ubuyobozi ngo kuko we nta mikoro afite ngo abe yakwisanira iyi nzu ubuyobozi niyo nabisaba rwose keka mutuvuganiye nta kintu batumarira abayobozi se babikora wiki nta kintu bagiye badufasha ntarabya ngo tuzibakire cyangwa tubyihorere ikibazo cyanjye ni uko banyubakira inzu yanjye n'abariya nabo bakabakira inzu yabo kuko niyo turi kumwe turaryana nta kintu tuyibamo turi abantu icumi imbogamizi mbi cyane ahubwo nuko umuntu abura uko abigenza nyine urumva ni ukudutera inkunga iyi nzu kugira ngo itabagwira yakongera ikubakwa habaho kongera kuyisana ikongera ikubakwa kubera ko ni abantu b'abadamu bafite abana b'impara kungahe umuyobozi w'akagari ka Karenge Ndagijimana Togene ubwo twavuga kuri iyi nzu twawe nawe muri metero zitarenze 50 uvuye kuri iyi nzu ariko avuga ko ajya hari kubumbirwa amatafari ari naho ari butuvugishirize kuri iki kibazo tugezeyo nabwo avuga ko twahava akatuvugishiriza haruguru ibyagaragaraga ko adashaka kugira icyo avuga kuri arabantu turi kubakira hano hepfo ndetse wenda niba ushaka kujya gukorera interiviyo ariko n'ubundi hari abantu bari gukorerayo umuganda haza nka ukora ariko n'ubundi wahasanga ni hano kwa Gahiki kwa Kamanda n'abantu babiri ku busabe bw'uyu muryango uba muri iyi nzu iri kugenda isenyuka twagerageje kugenda tuvugisha inzego zirebwa n'iki kibazo ariko ntibyadukundira ubuyobozi bw'umurenge wa Bukure cyangwa se akarere ka Gicumbi bagira icyo basubiza kuri ubu busabe bw'uyu muturage iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Jean-Pierre Kamanzi BTN TV mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda mu mirenge itandukanye igize akarere ka Ruhango hari kubera ibikorwa bihuza abafatanya ibikorwa ndetse n'inzego z'ubuyobozi mu rwego rwo kwishimira ibyagezweho ndetse no kugaragaza serivisi zitandukanye zitangirwa mu mirenge abatuye mu murenge wa Byimana ubwo bari bari muri iki gikorwa babwiye BTN TV ko bishimira cyane ibyagezweho ariko kandi bagashimangira ko ngo ibi byishimo babikesha imiyoborere myiza mu by'ukuri ikintu uvuze ni kugaragaza ibikorwa no kwishimira ibikorwa twagezeho ariko mbere na mbere mu by'ukuri kugira ngo tubigereho ntabwo natinya kuvuga ko ari ubuyobozi bwiza dufite kuba duteraniye aha ngaha gutya no kubera ko dufite umutekano umutekano rero iyo abantu bafite babasha no kwidagadura
Ibyo twamuritse icya mbere ni ukugaragaza ko dukora umurimo w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, tukaba ducukura Gasegereti na Koruta. Hanyuma ikindi bifitiye umumaro abaturage ni uko abaturage twabahaye akazi. Bumwe mu rubyiruko rukorera muri uyu murenge wa Byimana bavuga ko ngo nk'urubyiruko bagomba gukorana imirimo yabo imbaraga kuko ngo biteza imbere igihugu kandi byihuse, ariko kandi nabo ngo bikabatera ishema ryo kubaho baharanira kwigira no kwiteza imbere. Ushoboye gukora kitaraboneka gukora igihari ariko winjiza, mbese ntihagire umwanya wamara utinjiza, uharanire kugira ikintu winjiza nk'urubyiruko. Ndetse no muri uyu murenge wacu wa Byimana muri rusange ni imirimo dukora tugamije cya mbere kwiteza imbere, kuzamura ubukungu bwacu n'ubukungu bw'igihugu muri rusange, ariko no kurwanya imibereho mibi yatuma dusigara turi amabandi cyangwa se turi abantu badafite icyo bimariye, ahubwo tukabaho dufite icyo twimariye, dufite icyo tumariye igihugu. Kaboroza abatashoboye tukabatangira mituweli, ariko tuguma kubona ko kubatangira mituweli bidahagije, duhitamo rero gutangira tukaboroza kugira ngo ejo nabo bazabashe kwitangira mituweli. Umuyobozi w'urugaga rw'abikorera mu murenge wa Byimana aganira na BTN TV avuga ko nk'abikorera bafatanya n'inzego z'ubuyobozi mu gukomeza kubaka iterambere rivuye mu bikorera. Kugira ngo twese ari abamuturage tureberera cyangwa se dukorera kugira ngo yiteze imbere, imyumvire yiwe ikomeze guhinduka, aho kuba umuturage wumva azakomeza gufashwa, ahubwo akaba yuko yakumva yuko uruhare rwiwe mbere na mbere ari ukwikora, ari ukwikorera cyangwa se agashaka uburyo abona akazi hajye mu buryo kuvuga ngo atarindire inkunga zo hanze. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenza Alphonsine yabwiye BTN TV ko muri rusange mu Rwanda ibyagezweho ari byinshi, ashima cyane abafatanyabikorwa bo muri uyu murenge ku mikoranire myiza n'inzego z'ubuyobozi kuko ngo bifasha cyane mu kuzamura iterambere. Byinshi abaturage ba Byimana bameze neza, ngira nk'uko mwababonye ni abaturage bakeye, ni abaturage bishimye, ni abaturage buri wese arahaguruka akavuga ati ndanyuzwe, nyuzwe n'imiyoborere y'iki gihugu, nyuzwe n'uko ndi, nyuzwe na byose muri iki gihugu. Icyo nabibutsa ni uko umuturage wese wo mu murenge wa Byimana ndetse mu karere ka Ruhango muri rusange n'igihugu muri rusange nicyo tuba dushaka, turashaka ko umuturage ushoboye. Umuturage ushoboye rero ni umuturage ukora icyo akoze kikamutunga. Muri ko gukora kwabo rero nabasabye ngo nibakire kurushaho, gukira kurushaho bivuze ko hari icyo bafite, ariko ntibagire aho bagera ngo bumve ngo hari aho nageze. Umurenge wa Byimana ugaragaramo ibikorwa byinshi bigira uruhare rukomeye mu kuzamura igihugu mu iterambere. Mu bizwi cyane harimo ibijyanye n'ubushyi bw'agaseke, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahanini mu karere ka Ruhango, ndi mu murenge wa Byimana, ndi mu ntara y'Amajyepfo.